ariko ubundi Naomi yagiye kuko hako mama kucyuvanga ama dossier ubwo se nkongu umuzanye Shiri kamaze kuri ntagishaka rwemo none ubwo ntamubwiye ikindi kandi namusaba kujya kubwira ngo kirwemo wakwemera kubura mama wawe ku bwanje mukize umuryango kwa mama James umusora gusohokanye gutyo biba byiza nibazanye bill you pay half wishyura cyaka bitaye kugira ngo nkurikaho match wa class Karte ya bank ngo ninzajya nshaka amafaranga njye ngendanya fatia minor password